Ifite ibyo urumva, hari gahunda ayimpa nyine. Ikintu yambwiye, yarambwiye: "Ngiye kuguha inka, ariko umwana izajya ibyara nawe ugomba kugira undi muntu umugabira." Abana babiri yabyaye rero nabahaye abantu. Hari abantu bagabiye? Babiri. Oya. Harya ugomba naragabye? Wagabye inka. Wapfa, naragabiye we. Ubu hari wagabiye abantu inka babiri? Babiri. Utunyana tubiri kabisa naradutanze. Ese wanga biyikurikira? Kitarakora gahunda ze. Harya inka nk'inka inka babyita kubyara se ko? Ntibavuga, bavuga. Ntibavuga. Inka igira ite? Kandi kwikubaza bimbaza imashini yanjye none. Inka igira itera, ntabwo ibyara. Ya, ntuseke Rusizi ngo ntabyo azi. Niba nawe uzi rino keshamvugo, gerageza umukosore. Kanda hano hepfo muri comment, ubundi twikomereze. Ya, ntiwiyibagirwe gukanda na subscribe hano kuri James Films Presents.